ibiciro nyine nakubaza nga mujye muhaha bigako nyine urashinyirije ngo birimo kubasiga ngo biri gusiga abanyarwanda ngo umunsi ku wundi biriyongera kandi ibyo kurya bye iyo byiza mu gihugu barabipakira bakabijyana mu mahanga kubigurisha bakibonera amadovize kandi ibindi bakabijyana ku ntambara bitabira hirya no hino kuko iyo bajyanye abasirikare nko muri Mozambique babajyanira n'ibyo kurya babajyana abasirikare muri Centrafrica bajyana n'ibyo kurya kandi ibyo byo kurya byakabisaranganya abanyarwanda n'abo basirikare imbere mu gihugu none ugasanga bimwe bigiye Sudani ibindi ugasanga barategura n'izindi ntambara hirya no hino nabyo biraho bigiye kumara ubukungu kandi bimara ubukungu gusa n'ibyo kurya bihitana n'abantu impfu ziyongereye none ntibigarukiraho usanga abantu benshi imiryango iba incike kuko urumva iyo bakujyanye wari usigaranye na mama wawe none wari usigaranye mama wawe ubwo nawe akakubura agasigara ari incike kazi waba usigaranye na papa wawe ubwo akaba nawe abaye incike igihe ntazongera kubyara umwana ungana nawe ikindi nimba ari impfubyi yasigaye uva iyo bayijyanye nayo gutyo ubwo se uba wumva atari ibibazo umuntu abitwara uko biri nako ndetse ko ariho igeze se oya ntabwo ari ho igeze kuko ibintu haba ibintu bibiri kuri iyi si ibiza kamere n'ibiza abantu rero biza bigamije guhitana bagenzi babo none ibiza kamere byo biza bitatoranya ariko nk'ibiza bantu byo bishobora kuza bitoranya abangaba icyo cyitsuro cy'abo bantu kikazimira burundu kandi ugasanga n'amakajorite ku rugamba bayakubita ifuni bakayakubita inyundo kugira ngo atazabagora nayo bakayica urumva ni ukuvuga bari byuzuyemo imivumo imikasiro kabuhariwe nagiye ubura urateganya kongera kwiyamamaza 2024 ndi tayari ndi mu murongo neza n'abandi bose uzababwire ngo perezida nyaperezida yarabonetse kandi arahari arahabaye nzakora umuti nzawuvuguta ariko ntabwo wigishije kaminuza ibi ahantu henshi cyane no mu mahanga hari umuntu twabigiye makada nakoze ibintu byinshi cyane ubwo se wagerageza se kuyobora abantu utarabanje guhera mu mashuri no mu baduwaye ugenda uyobora abanyeshuri bagenzi bawe ugenda uyobora n'abakuze ujya inama n'ingiro n'abarimu n'abayobozi b'inzego oya ubuyobozi butangirira aho bushaka bushobora guhera mu rugo uyobore ari wowe uri umukuru w'umuryango uyobora bagenzi bawe bakaba banakuriganya bagatora undi ngo abe umukuru w'umuryango ariko kuko wowe ufite inganzo imana ari iyawe n'igihangano ari icyawe ufite impano zawe bamushyiraho bikamunanira bikarangira ari wowe ugenda ubagira inama ubashyira ku murongo no mu gihugu ni uko ushobora gusanga umuntu yifatika ku butegetsi abwitsindagiraho atabikwiriye kandi nyirabwo yaza yahasesekara akagira ibyo ahindura akakoraho kidogo bigakoreka cyane yavuga gahoro bikumvikana cyane yabiba urukundo rukasakara rukimakazwa cyane yavuga amahoro agahinda abandi mu gihe bo bavuga intambara bavuga amahoro ni nko guta inyuma yahuye ntiyumvikane bavuga intambara amashingo kakikakikakikaki bavuga amahane n'amakarikari igitugu n'igituza amashingo kakikakikaki ugasanga mbese abanyamahane nicyo kibaranga
ariko abanyamahoro iyo baje baza n'utuntu twabo twose tuba turi smart twumvikana kandi turi kiriya bisobanutse neza n'abatarize babyumva bakabisobanukirwa abasaza n'abakecuru n'urubyiruko n'ibikwerere n'ingimbi n'abangavu bose bakabyumva kimwe kuko amahoro si amahane ubuse hagiye kwigisha ubu warabireke ibyo byararangiye ubu nigisha politike gusa wigisha kaminuza wigisha giriyesha oya ibyo ntibakibiganira ibyo byararangiye ubungubu tuba turijewe impamvu urumva niba ari barafinda uwo mu mwaka uyu n'uyu nanjye nkandi uyu n'uyu uwo muntu simuzi ariko iyo ushaka kumenya umuntu umumenya uhereye hasi ati ariko wa muntu nubwo ari umuntu uyu n'uyu ari byo yabanje gukora nyine ibyo biguha fakiti ikintu gifatika kumenya umuntu uwo ari we ibyo birumvikana tuvuge nka perezida wenda Paul Kagame turavuga ati uzi amashuri yize ntabwo nyizi sibyo uza aho yigi ntabwo mazi ariko hari bike mbanzi muziho ndavuga ni wenda ari mu babohoye igihugu sibyo icyo si turacyemeranwa mu babohoye igihugu se cyari kiboshye cyari kiboshye ahubwo vuga nuwi hari ukubohora no kubohoza amagambo abiri mujya muyatandukanye hari ukubohora no kubohoza ugomba kumenya icyo yakoze icyo ari cyo kuko iyo usanzemo abaturage urabasigasira bose ukabarinda n'abaje muzananye mwese mukabana mugasangira akabisi n'agahiye ariko iyo ubaturubitse wenda ukabamenesha ukabitsa ukabafunga bakabura gakondo nk'uko nawe wari warayibuze igihe kimwe ubwo ibyo ntabwo ari ukubohora igihugu babyita kubohoza kuko uba ari ukubohoza iyo umaze kukibohoza ukigira icyawe ukagitwara kuri pime kuri potenshi ikintu kigira icyawe ku giti cyawe ku buryo abasigaye bose ukibakodesha ubagira abapangayi nko ku butaka ukavuga mu imisoro y'ubutaka umwe muri abapangayi mbahaye n'igipapuro cy'amasezerano y'ubukode umwe murakodesha ntabwo muri iyi ntabwo ari ibyanyu n'amazu noneho ureka tuvuge ubwo twabonye ko wenda yarabohoje sibyo icyo ndakimenye wenda tuvuge ati wenda perezida wa repubulika y'u Rwanda yarabohoje icyo nicyo tumumenyeho ikindi cya kabiri wenda muziho yabaye mu buhunzi abanyarwanda bahunze igihugu cyabo kuba atakihunga ku bushake ahubwo ari ukubera politike mbi mu gihugu cy'u Rwanda ubu se ibyo ubigereranyije n'iby'abahungu ubu ubisanisha ute ubu abahungu ubu nabo bahunganya harimo difera iyi ni iyihe kuko impamvu zatumaga abantu bahunga muri 59 nizo ziriho ubu ntabwo zijya zigira imitwe ibiri ngo zisumbukuruze ifakiti bari fakiti ahubwo ababitera nibo bashobora guhinduka none nimba cyagiye harahungaga abanyagitugu bahunga abanyagitugu ubu n'abahungu ubu nabo bahunga igitugu ntabahunga bahari ubu abahunga u Rwanda ubu bashobora kuba wenda bahunga kubera imiyoborere mibi kuri bo babona sibyo ariko ni igitugu kuko kumusoresha ubutaka gakondo kanani yawe y'ubutaka igihugu cyaribohoye siko bavuga kifite ubwigenge cyabonye ubwigenge abaturage ukibakodesha ute habaye liberashoni hakurikiraho liberashoni yo ibaye ni ukaribaretinga abantu n'igihugu ubagira abapangayi ku butaka urabubakodesha ntabwo biribaretinze nta nubwo baribaretinze ikindi iyo utanzaho umutekano yawe ntutangaho umutekano ngo uramuke iyo uyatanze bakakwiba ibyawe bajya babikuriha icyo gihe bayabaye sekirite nyine gusa nabyo bibaho watanze ayawe wambwiye ko wagiye mu ishuri watanze ayawe ni kw'igiporoko gutyo ugura iyo uguze telefone ahantu bakayiguha nawe ugatanga amafaranga ntibibaye iyawe
yutanze amafaranga y'umuteka nawe y'ibintu byawe n'ubuzima bwawe yo yo yatanze ntubukenera umutekano wawe n'ibyawe ibyo bibaho noneho yo babikwibye bajya babikuriha ntabwo babikuriha ako naka ry'abarezi umutekano ibyo ntitubyemera rero noneho reka nkubaze wakibaza icyo kibazo ukuno njye nange iyo ni bazare ntibibaho n'ibintu bidasobanutse n'ukurira mu kavuyo ukurira mu nduru babyita gusaburira mu nduru ukuno icyo nagifata n'uko twishyura mituweli nese twishyura mituweli niturwara none iyo urwaye ugiye muri mituweli bakakubwira ngo jya kwigurira muri farumasi nibyo wishyuriye mituweli ibyo nibyo uba warishyuriye mituweli farumasi ntiziba zisanzwe ahubwo vuga ubwo butiriganya ubwo bucakura nibwo dushaka gukura muri repubulika y'u Rwanda ibyo nibyo bita ibitagenda mu Rwanda dushaka gukuramo yego ubundi iyo baza kuba bakuvura ukagenda wazana n'indwara itandukanye imeze itya yaba ikomeye yaba iyoroheje bakakuvura bakakwitaho best tuba tubaha amanota ariko umushinga warafeyirinze nanone ntago wavuga ngo ni ubutegetsi cyangwa se ukavuga ngo ninde subitera ni ubutegetsi okay noneho urabona wenda igihe u Rwanda rumaze igihe kingana gute imyaka afite n'igihe u Rwanda rumaze kirandute igihugu sibyo igihugu kirakurute cyangwa ushaka kuvuga iyi leta ya FPR inkotanyira nayo iranduta ushaka kumva neza numva imiterere y'icyo ushaka kuvuga n'u Rwanda ruranduta urabona wenda igihugu cyacu twavuga ibyo cyagiye kinyuramo ibyiza cyangwa ibibi n'ibyiza byabayeho ibibi n'ibyiza byabayeho mu Rwanda yaho ukoze ubugororangingo ushaka kubivuga noneho iyo urebye mu 1994 jenoside cyangwa reka duhere 59 wahereye kera ku ngoma y'abanyiginya na bega ko ari bo bayoboraga niyo 59 itaraba itaraba iyo mwaka ngahe nyabwo batangiye gukora icya leta siniyasigisi igihe uburi hero history economics and literature kundi marebaho arebaho bikikora arasemura muraho neza mukomere cyane mukomere tubahaye ikaze yiga amateka ariko nibyo none duhere wenda njye ni amateka njye mbanzi ni igihe mbanzi bamubwira ahubwo wumvise ntuyazi kuko nyuma yanyuzemo urayumva gusa ariko icyo gihe ubifatamo nk'ukuri ubifatamo nk'ukuri amateka amwe ni amatekinikani n'urugero rw'amateka y'amatekinikani bazavuga ngo perezida wa Ruda bamujyanye indera kumuvura yaritse nari ndwaye cyangwa ni mukeba wanjye wanshimuse akajya antinya mu mirongo ya politiki migari mfite yayobora igihugu neza kubera bo bayobora nabi baravuga tumujyane tumusebye rubanda rumushyigikiye rumuveho iyo ayo ni amateka meza ni ukuvuga ibyo ni politiki zipfuye abo ni abantu badafite icyo bita nacyo tuzajya dufata bimwe tubigosore dukuremo amateka ni ukuvuga ntabwo akosorwa ntabwo ari nk'ibishyimbo ushyira ku ntara ukagosora amateka ahubwo usigasira biterwa nanone abumva bya bindi mbese uko wumva ikintu niko njye nacyumva nibyo mbashaka tubyumvikaneho kuko twe tubyita dialogue and consensus tukaganira kandi tukumvikana ku kintu noneho tutanacyumvikanaho ku rundi ruhande kuri wa murongo tukawunonosora tukajya kuri wa mirongo migari y'inyungu rusange z'abanyarwanda ukuyemo inyungu zo kwikururira wishyire
noneho urumva iyo nibajya bababwira amateka y'u Rwanda nibakajye babatekinika mujye muheye inyuma amateka y'u Rwanda amaze ingoma ya cyami yategetse imyaka 1650 itegeka u Rwanda kandi yategekaga hagati y'abega n'abanyiginya abega bavaho bahinduka abanyiginya kandi bakavaho babarimburanye n'imizi gutwana n'abagore n'abasaza n'abakecuru bagishe babamaze nabo bakazikusanya igihe kimwe nabo bakazabatera bakabahirika bakabamara ni ukuvuga kera habayemo ubwicanyi muri iki kandi nabwo ubwa kera muri rimwe none hari n'ikibazo nagiye ngo nkubaze ukivuga iki icyo gihe abega abanyiginya urumva ingoma ya cyami yari yabo ubwoko bari bameze nk'abarepubulika n'abademokurate muri amerika uko bameze okay noneho ubwo bwoko bwari ubw'abatutsi yaba ntabandi bayoboraga ntabandi bayoboraga bisubira nabo ubwabo okay nibyo byabateye bamwe kujya bahungira mu bindi bihugu okay mujye mumenya amateka bareke kuba tekinika babahera mu bushorishori mu mashami mu bibabi mujye muhera mu mizi mumenye kuki abantu benshi bahungiye Burundi abandi bahungiye DRC abandi Tanzania abandi Uganda habayeho n'igihe cyo bita intabwa habayeho n'igihe cyo kuroha abanyarwanda abandi abakobwa batwaye inda z'indaro bakajya kubaroha noneho hari abantu babarohora bakabatwara nka za kongo mu bindi bihugu abo bose bagenda bakurirayo babyara n'abo banyamahanga baguka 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 kandi buri munsi ariko baroha abandi baroha abandi noneho n'izo ntambara z'urudaca zihoramo zituma abantu bahunga bahunga babandi batsinzwe bahungira muri ayo mahanga bahungira muri bagera bakabyara bakororoka bakororoka bakagwira bakaba benshi noneho n'iyo ya 59 igeze nayo barahunga nabo basangayo bene wabo bagiye bagenda basanga abantu bagenda bagwira mu karere k'ibiyaga bigari baragwira barabyara baruzukuruza babona abuzuku n'abuzukuruza ubuvivi n'ubuvivi abo abanyarwanda bajya hano bakavuga ibibazo 59 mirongo itanu abantu bahoze bahunga mu Rwanda kubera intambara z'urudaca n'ubwicanyi jenoside zimonogoje mu Rwanda zatsembaga abantu ako nawe wemera ko habaye jenoside ibyo ntukajye ubishidikanyaho ibyo abanyarwanda barapfuye nge mu ijambo rimwe bapfuye kuva muri rimwe na n'ubu baracyapfa ntibyigeze bihagara none ikibi cyabyo noneho biri kurenga n'imbibi z'igihugu bikanabasanga no mu mahanga bikabatsemberayo cyangwa bakabatwara mu mahanga ngo bagiye kurwana intambara bakagwayo ku bwinshi iyo nayo bizagaragara nyuma yaho ko yari jenoside yakomeza gutsemba abantu arabwenge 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 ari ukuntu umuntu akumarira ku icumu mu bwenge imiryango yose igashira igapfusha umunyapolitiki umwe Edwarde Bamporiki Sumuzi niwe wavuze ngo ubwenge bumenya ubundi buriya hari n'abanyabwenge baba bareba ubwo bwenge barabuyoka bakabuzomera bakicukekera ariko hari n'ikindi kintu ugeze kuvuga bashubije bakubajije ngo gutozwa kw'abantu umuntu aratozwa umuntu ntatozwa hatozwa imbwa hatozwa inyamaswa umuntu arigishwa umuntu arigishwa akiga niyo mpamvu bituruka ku nshinga yo kwiga umuntu kwiga ni ukwigana abantu nibo biga ni nabo biganana ariko inyamaswa ntiziga nandukanyiriza ugutozwa kw'imbwa gutozwa kw'inyamaswa ni ukuvuga ushobora kuyimenyereza ibyo kumviriza ibisasu ukayishyiramo iyo kamere ikamenya aho igisasu kiri ikakikwereka kandi wowe muntu utakibonye iyo utashoboye no kugikurura nka kuriya ugira ubushobozi bwo gukurura agahumuro k'umuneke iyo ifite ubushobozi bwo kumva ibyo ari byo byose wayitoje wayitoje ariko muri bya bindi wayitoje ntabwo iyo yabyibwira ifite byinshi ifite byinshi ishoboye izi ariko umuntu atazi ariko abahanga bagenda bagasa nk'abayikangura gahoro igakanguka cyane kuri iyo ngingo bagiye kuyitoza urumva imbwa burira n'akazi irira n'akazi ni nk'uko
wavuga ngo inzoka iri nka hariya haruguru iyo ikatureba ikaba nimbara ahantu hagororotse ishobora kuba iri Kanombe ikarebe abantu bari Nyarugenge kandi wowe mwana w'umuntu ushobora kubona n'ucyaracyara hariya ku nganda z'amasoko kandi irusha amaso manini kandi n'ubwonko bwagutse n'agatwe kanini iyo ufite gato n'ubwonko bwayo n'amaso yayo ariko ijomera kure niyi miserebanya ibi byose bikururuka hasi bifite imyumvire yabyo byumviriza cyane gusumbya ikiremwamuntu n'ama-institutions imana ibikora niko imana yabiremye n'ikintu yagiye igiha akarusho umuntu yamuhaye kugenda yemye imuha n'imyumvire ye kwiga no kwigisha no no kwiganana ariko ibindi ibiha gahunda y'uko bwakeye muri sosiyete yacu ikiremwamuntu nicyo gifite ubwenge buhambaye cyane kurusha ibindi biremwa bibaho ubwenge bwo kwiganana no kwigishanya naho bakarenga ubwo bwenge bwabo yabageneye bakajya no gufata n'ubundi bwo gutoza gutoza nimba ari nk'umuntu ku ngingo wavugaga urumva ko hatozwa inyamaswa noneho umuntu bakava ku rwego bakarenga urwego rwo kumwigisha aho kumwigisha bakamutoza akavamo inyamaswa abo nibo bakora jenoside rero buriya uri wakoze jenoside aba yaratojwe ni ukuvuga umuntu wese ugufata akakwica kandi hagomba kubaho ubutabera nimba ari ikirego akagitanga bakakuburaniza bakakubaza impamvu nimba ari ibyo uriha ukabiriha ntafite uburenganzira bwica umuntu na bibiliya ya isobanura kuva muri arufa no muri omega kuva mu ntangiriro no mu iherezo rya bibiliya nta hamwe nta ngingo n'imwe ibemerera kwica umuntu wabikuye kuba muri umupolitisiye se biguha ububasha bwo kwica abandi kuba uri umusirikare biguha uburenganzira bwo kumara abandi kubarimbura imbere mu gihugu ukanabasanga no mu mahanga ukabarimbura umuntu wabagana arafatwa akigishwa arigishwa ukamwereka dore impamvu mwaturwanyaga dore twarwaniriye kubohora igihugu cyari cyaraboshwe gutya gutya muri izi nzira nyine nyine kubohora singoreshe kubohoza njye nkoreshe kubohora kuko ubohora uwaboshwe nk'ubu umuntu aje akabohora abanyarwanda baraboshwe kuko ku ngingo yo gusoreshwa ubutaka ntabwo bikwiriye gusoreshwa amazu yabo ntibikwiriye yego gusoreshwa ay'umutekano babagurisha umutekano wo ku gakoroboyi ibyo ntibikwiriye ibyo nibyo rero umuntu yibohoramo noneho kubohoza ko ni ukugenda ukamusanga baramuboshye ukamubohora ubumubohoye ariko kugenda ugasanga ibintu ukamubohoza wamara kumubohoza noneho ukamushyira muri karica yawe ukamuboha bundi bushasha muri sisitemu yawe na bya bintu bye ukabigutwara ukabibohoza yakenera kujya ukamuvunguriraho cyangwa nabyo ukabimwima ukamwita urusorongo ibyo rero kandi ukamushyiramo kuba wabimukora ntabimenye
ukamwica gushingiza abo singiza muri make oya ubwo buryo burashoboka ariko umwana w'umuntu ni mugaragira ubwenge bwinshi kandi buhambaye akwihorera kubona yakigira umurezi kandi ari umurezi agaca bugufi nk'eka buturo ukamwibeshaho ukagira ngo ni tete vide ngo ntayoka kandi ayoka cyane ahubwo ashaka ku iminsi ye yico utamuhitana kuko aba yarakubonye mu bukana bubi cyane ndetse buriya nabari abanyapolitike nka Kayumba Ngabire Vugitwari ejo bundi nigeze kumva ku ijwi ry'Amerika atanga ikiganiro bamutumiye urabona ku inama y'umushyikirano yamaze iminsi yari inde batumiye Ingabire Vugitwari umurongo ariko wa telefone bamubaza kuri iriya nama imyanzuro uko ayifata iriya nama y'umushyikirano yabereye hariya kuri convention 2023 ejo bundi ubwo yabaye ku wa mbere irangira ku wa kabiri avuga uko abatavuga rumwe n'ubutegetsi nabo bakagombye kujya bahabwa umwanya cyangwa bagatumirwa muri iriya nama we niko bibona ibyo nagiye mbivuga cyane na cya gihe biteguraga kwakira Ubwongereza ngo bajya muri Commonwealth muri za cyogamu no hirya yaho narabivuze iyo ushaka kubaka igihugu ijisho rya mbere na mbere rikwereka ibigenda n'ibitagenda wowe iyo uri umuyobozi wiharanira kubyina wereka abantu ibigenda ibyiza birivugira ibyiza ntibikenera abanyamakuru kandi buri umuntu yitwa intwari ari uko apfuye ibyiza ntibikenera abavugizi birivugira birivuganira ahubwo umushyiraho umunyamakuru nibyo tumaze kugeraho wenda hari fakite zigaragara wowe ugenda mu nzira ubigendera mu bibondo bigushimishije ariko nimba noneho umunyamakuru niwe muntu wa mbere ushinzwe kumurika ibitagenda yabimurika noneho babandi babishinzwe bakabikemura ariko arabivuga bakamukubita ifuni bakamufunga bakamushimura uwa kabiri n'umupolitiki nubwo wenda ntabipanze neza nk'uko bikwiye nari guhera ku mupolitiki uwo muri opozisiyo avuga we ashinzwe kureba ibitagenda ashinzwe kureba ibigenda birikora noneho umunyamakuru we ashinzwe ibigenda n'ibitagenda umunyamakuru naho umunyapolitike wo muri opozisiyo ashinzwe kureberera abaturage ibitagenda mu gihugu agahangana nabyo asingize asingiza yasingiza ibiki ibyo babyita kubyinira imbetezi kuki uhita ubu akabyinira mbetezi abakabyinira mbetezi ni abo ngabo nyine tugaya babyinira imbetezi ibyiza birivugira ntabwo ari na byiza kujya kuri radiyo ngo ubirate kuko nimba unyura muri kaburimbo nziza ikugirira umumaro nawe uhita ubona umumaro wayo ukugeraho ukanabisigasira amashanyarazi akugezeho ukayasigasira ariko niba tekinika ngo amazi ngo yageze ku baturage kandi tutagira amazi n'abayafite bayafungirwa buri munsi bayafunga amashanyarazi bayishyura menshi nyine bakayafungirwa kubera amafaranga ari y'umurengera badashobora kubona wowe ufata ute ukagurisha amazi ku giciro kihambaye cya kariya kageni kandi na kashi wota konteri nayo bayikugurishije noneho n'amatiyo wayiguriye ibyo byose bakabaye baba aribo babikora bakayibigushirira iwawe noneho bakagutuma ayo mafaranga uvuga ko nibyo byose ariko wowe buri kimwe urakigura ku giti cya barangira ngo bahaye abaturage amazi ubwo nibo baba barayabahaye cyangwa abaturage biguriye amazi barayaguze ubu se bajya kurata ngo u Rwanda ngo bategetse b'u Rwanda ngo bageze ku mamodoka cyangwa bavuga ngo twayaranguye mu Buyapani twiguriye amamodoka twaranguye mu Buyapani abantu bigurira amazi barangira ngo bagezeze abaturage ku mazi ngo babageze amazi
baba jizaza humuriro kandi ariko baba bashuguritse ba bakayigezaho mu buryo buhambaye bukakaye cyane eh ibyo ntabwo muri politike ntabwo ibyo byemewe ntabwo yemewe ntabwo politike yako kageni yitekeneka tujya tuyende y'igitugu ntabwo twemere ibyo ngibi ariko uhereye guverinoma zagiye zivaho mu Rwanda atariho guverinoma za cyami izo sinazivuga izo za cyami nyine zategetse imyaka 1650 zikusimburwa na Repubulika murabyego Repubulika rero zije zo zakoze ibyazo byazo zakoze ibyazo wenda tuvuge habayeho cyane kuko rero Repubulika kugira ngo ize niyo yazanye na independence ubwigenge bwari ukwigenga bipakuruye ingoma za cyami no baburiya nge mbona iyo ngiye mu mateka mu miyoborere ya cyami mbona ahubwo ariho abanyarwanda bashyirwaga ku gatuna mbwene nyine nicyo mubwira abantu kuva kera mu Rwanda abaturage ntibararuhuka nicyo tuharanira cyane wagurukije bararushye ntibararuhuka ntibarabona amahoro amahoro bazayabona ku ngoma y'abaruda tuje mu gihugu abaturage n'ikimenyimenyi bazamara iminsi 30 babyina Toto Victory kubera kwishimira ubuyobozi bushasha Ruda ni iki Ruda ni inyuguti eshanu ziri mu mpine mu magambo arambuye ni Rwanda gutyo eshanu Rwanda Revolutionary United Democratic Advancers wanahera naha Rwanda Revolutionary United Democratic Advancers ni ishyaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi yihuse ku mpamvu nziza nyinshi 200 zayobora Repubulika y'u Rwanda neza ubwo ni Rwanda Revolutionary United Democratic Advancers for 200 good many causes ni ishyaka nyarwanda riharanira ubumwe bw'abanyarwanda muri demokarasi yihuse ku mpamvu nziza nyinshi 200 zayobora Repubulika y'u Rwanda bagatuza bakabona amahoro ikibazo cy'impunzi kikarangira nta masasa ninjye perezida wayo nkaba na fondateri wayo nkaba na papa demokarasi mu Rwanda demokarasi yihuse none nkaba n'umunyamategeko wa Ruda imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga mpuzamakungu mufite subwa bakungirije barahari benshi cyane kuko nk'ubu abavugizi mpereye ku bavugizi ba Ruda ni basaga miliyoni imwe ku isi yose abavugizi kuko nawe nshaka kuzakugira umuvugizi w'abaruda nuwe kode noneho harimo abazwi se wenda twaba tuzi twaba tuzi politike y'abaruda itandukanye n'ibyo ngibyo abantu baba bibwira si ngombwa ngo umuntu akumenye bazamenyana bagiye kurahira amavu y'uko umuntu akumenya cyangwa ngo umumenye ibyo byagiye bizana umutekano muke n'inkotanyi zagiye zimarana zikubita n'ifuni ku rugamba twe ntidushaka inkomere za demokarasi yihuse ntidushaka n'abagwamo kuri urwo rugamba rwacu kuko ni urugamba rw'amahoro rw'ubwumvikane kandi gukoresha ubwenge n'ubuhanga n'ubunararibonye Uwiteka yatwihereye n'ubumenyi n'ubushakashatsi n'ikoranabuhanga hafi urakoze kuba tuganiriye ku icyo kiganiro nta kindi ni ikibazo cy'amatsiko aha niho kavukire ninjye navukiye ku isi yose ni ku isi yose nagiye mbisobanura niyo mpamvu uzasanga mparanira uburenganzira bw'abanyarwanda imbere mu gihugu no ku rwego mpuzamahanga mparanira uburenganzira bw'abaturiye akarere k'ibiyaga bigari na Afurika urabizi twayise leta zunze ubumwe za Afurika kabiri USA2 the United States of Africa 2 none twifuza ko u Rwanda ruzaba umurwa mukuru wa Afurika hari umutima wa Afurika muri make none Afurika nayo ikazaba u Rwanda narwo Afurika nayo ikazaba umurwa mukuru w'isi bityo rero twe turi impirimbanyi zagutse cyane Afurika ni we mugabane utuwemo n'abantu benshi kandi usibye no kuba benshi nta nubwo bazi umubare ibi bavuga ngo barabarura umubare w'abaturage ntabwo babazi ukeka
ibarura yo rigera mu gihugu ubona abantu bose babarurwa abayedi bavari mu ngo kuburyo baba barura n'abamotari ubwo ni urugero muwaye rukeye inyeshamba babazi baruye imfungwa muri gereza ziba zabaruwe izo babashimuse bazihishe rwihishwa ziri mu rwihishwa batashaka kuzishyira ahabona izo zibarurwa ni ukuvuga u Rwanda ruriho batazi umubare wa w'abaturage w'abaturage reka twe kuvuga u Rwanda wenda Afurika icyo gihe yo nyine njye waye urugero example urugero rwo kuri tere haha bikwereke ko n'ibindi bihugu wafatira kuri urwo ruzi Afurika ntabwo bazi umubare w'abaturage nyakuri kubera ihuzagurika duterwa n'umutekano muke w'abaturage kandi bakabyara cyane n'umubare ugahora uhuzagurika kandi bagapfa cyane umubare ukajya uhuzagurika kandi none niwo mugabane ubyara n'impanga cyane usumbye indi migabane yose kandi ikindi indi migabane yose yamanyutse kuri Afurika Afurika niwo mugabane uri ku hagati hagati niwo wicaye ku musimari bana kwanza bari abazungu banatekereza Afurika niyo yicaye ku musimari mana yashinze ibindi byose bishamikiyeho twabwaye Afurika niyo senti y'ibindi yego muramike mukomere cyane mugatashe yego niyo senti iri hagati mu ni central continent niyo central continent none uko imigabane yagendaga imanyuka kuri Afurika imanyuka kuri Afurika hagati y'icyo kimanyu amazi akaba havamo izo nyanja uko imugabane wamanyukaga n'undi biyitandukanya hagati y'amazi akaba niyo mpamvu ubona Afurika igoswe n'inyanja ubwo biriya bihugu iyo bigenda amazi abyigiza Afurika yo yicaye hamwe ihamye hamwe ku musimari w'iteka yagishimangiyeho niyo mpamvu ubona igira niyo mpamvu bwinshi niyo mpamvu uzabona n'amazi yose akwirakwira ku isi aturuka muri Afurika akamanuka Nyabarongo akamanuka igaha muri Victoria igaha muri Rivanayiro igaha muri Mediterranean si igasuka mu ziriya nyanja icyo kibazo cya Afurika ni uko nkubwiye ngo Afurika nituwemo n'abantu benshi katunambwira yuko ari nayo mugabane birabihugu byose bivukaho byagiye bikomoka ariyo continent none kandi ukamenya ko ariyo continent Imana irema yayiremeye hejo indi migabane ihuko yagiye imanyukaho yagiye yika yo iri mu gikombe Afurika iri hejo urugero nakuwa yo iri muri Valise none twe turi hejuru kuri Highland urugero nago amazi aramanuka cyangwa arazamuka amazi ajya azamuka cyangwa aramanuka icyo ni ikimenyi kikwereka ko amazi ava muri Afurika ajya mu yindi migabane kuki atava mu yindi migabane aza muri Afurika icyo kimenyetso kikwereka ko amazi kuko amazi ari hejuru aho kongoboka ava muri Afurika hejuru amanuka hasi mu tubande ku isi mujye mumenya geografi neza kuko mudushwanya guza kweri geografi muyumva mu mutwe n'amahistori n'amaeconomics na politics byose mubimire mu murunguri abaruda we uzi ukuntu bazi ubwenge abaruda barakureba bakakuyungura bakavuga bitubu komye ariko turakwibiki nanjye nagerageza niyo mpamvu umuhungu wawe wamujyanye muri za geografi na za hisitori bose bari kwiga ibidukikije kugira ngo bazabone uko babisigasira babizi neza umuzi n'umuhamuro azabyinjiremo babizi ura niwe rwabarafinda abo ni ba rwabarafinde fils de Grete wa gatanu w'agatangaza w'akataraboneka ariko ikibazo nakubajije cyane ntabwo wakinshubije ntagiye ubu ndi tayari kujya ugura ivuko
Nyine na nkuko narimaze kugusobanura ko ngende umwisi w'isi yose kuko isi yarafubitse isi barangeze ku migabane yose navukiye ku mugabane wa Afurika bwira ngeze ku mugabane w'Uburayi none n'indi migabane ngenda nkura ngizengurukaho yose nyuma nza kugaruka kuri gakondo muri Afurika kandi mu Rwanda niho basogokuru n'abanyogokuru bakomokaga bityo rero nge bakaba barambyaye naboneye izuba mu majyaruguru y'igihugu cy'u Rwanda mu majyaruguru y'igihugu cy'u Rwanda igihugu kiri mu majyaruguru y'u Rwanda urakize ubwo ni Uganda ubwaho niho naboneye izuba kuri icyo gihugu n'intambara z'icyo bintu mama yari umukomando na papa ari umukomando bityo rero bambyarira ku rugamba ubwo umuryango w'abibumbye niwo watoraguye agahinja ku rugamba mama ari gukota n'abana kimbyara ako kanya agiye kumigira utwenda two kumfubika umuryango w'abibumbye urangyana ubwo rero basanga imirambo myinshi n'agahinja baravuga akagahinja nakaba abantu bishe baranjyana rero nuko nguko nisanze ku yindi migabane niyo mpamvu njye ntagira kene wacu singira cyanda kuzi njye fasha bose kuko bose baramfumitse nafashijwe n'utarunzi nanjye ngomba gufasha nabo ntazi n'abunzi bose sinjya mbogama ntago wavuga ati njye iwacu ni muri aka karere yanjye ni ukuvuga ni u Rwanda nanjye wenda reka umubwire nk'iwacu wenda navukiye i Nyanza mu Ntara y'Amajyepfo so wazi aho bita mu butakenda bwa kigumanamo yanjye hariya niho ku ivuko ryanjye ariko ubwo niba ariho ku ivuko si sogokuru avuka aho bita Nyamagana hariya Nyanza icyo cya Nyamagana icyo cyose sinzi umupadiri bacyitiriye niho ubwo sogokuru urabizi abanyarwanda ba kera bavagaho babaga nyine bagenda baramayigurekingaga haba kubwimukira bitewe n'indwara bitewe n'intambara bitewe n'amatungo yapfaga cyangwa aho yororokeraga cyane bakaba ariho berekeza cyangwa inzara cyangwa ubukene ibintu nk'ibyo byinshi cyane byatumaga bimuka cyangwa bakatura ahantu ubwo njyewe rero yavuye aho Nyanza aza mu buta sinzi niba uhazi mu butashina bwa kigumanamo ya hose ndahazi njye ndakatakata cyane hari mu butashina bwa kigumanamo yanjye niho yaje avuye aho Nyamagana Nyanza ashakira nyina wa data rero ubwo arongera asubira ajya mu mahanga yasize data ari agahinja gakambakamba ntureba ko nawe ubu dusangiye amateka abantu basangiye amateka noneho ubwo sogokuru yasize data ari akana gakambakamba asiga n'agashiki ke bagatwite ari utwana ubwo ni nka tubiri ngo twamara hari uwo batwite hari n'uwavutse kandi uwo wavutse urumva arakambakamba nabisa kera nyine bavukaga ari impe ari inkurikirane rero twavuga ubwo sogokuru agiye mu mahanga asiga abo bana data nyine arakomeza akora mu buzima bwo gushakisha abana na nyina ubwo yasigaye kwa ba nyirarume birumvikane ubwo yiswe umwishywa niho yabaye arahaba umwishywa urabizi yabakwa nubwo abakunzwe buri umwishywa urabizi ndabizi amateka y'abanyarwanda ntabwo abakunzwe y'abana na ba nyirarume azabohoza cyane ko data yakuze azi ubwenge yarize atunyaga iyo kuzungura kandi ntabwo duhuje amaraso duhunge abanyarwanda bagira kode yo kuba so niwe muhuje amaraso biriya bintu ariko urabyemera ibyo ni ukuvuga niyo ndiri yo kuvangura abantu ubu se kuki ushobora kubana n'uwo mutafitanye isano kuki unanirwa kubana n'uwo mufitanye isano uba wumva nta kibazo kirimo bafite ikibazo aho ngaho ariko ibyo bizakosorwa noneho ubwo sogokuru yamaze imyaka mirongo yaje papa amaze imyaka mirongo ye
mirongo itanu. Mirongo itanu. Nani imyaka ibiri irashiraje. Ubu bibiri makumyabiri na gatatu. Na kabiri. Yaje bibiri na makumyabiri na rimwe. Na rimwe. Mu kwezi kwa gatandatu. Azasanga papa ari umugabo afite abana. Imana yaramurinze atarapfuye muri Venezuela. Nako gashiki kiwe. Nako gashiki kiwe. Karahari. Nako ni agakeke. Karashatse gafite abana biga mu mashuri. Bamwe bararangije, bamwe barenda gushyingirwa. Biramutungura. Aje asanga ba Banyarwanda rwa rukundo ahubwo kera n'uruhari. Nta ruhari. Asanga bahara ya majora bibi. Bucya agende. Kandi none bitewe no mu ntara no mu rutwa turere ko biba bikaze bitandukanye no mu gihe wa Kigali. Mu gihe wa Kigali nta ukureba. Ariko mu cyaro ho nabo mufitanye isano mu muryango bashaka nabo kukumene no kukwita ngo amata mu Kigali mu yanwa mu yaguze kijumba murakigura n'ubwo ati Tanzania wacu je n'ibihaba. Agahita ese ikomere. Yikomere. Yaramaze ati mwana atinyihanganire kuba narakwitayeho ati Imana izakomeze kurinda izanagaruka kukureba gusa nayo ngeje kukureba gusa nta kintu nkuzaniye niza ari cyo nzaza nzanye yari azi gushakisha gusa abantu benshi ntibarahura n'imiryango yabo nk'ubu nyogokuru wanjye ubyara mama yabyaye abana 25 yampaye itegeko ko nta n'umwe uzakandagira ku butaka bw'u Rwanda atari njye ubacyuye bose bari mu mahanga kandi noneho buri mwana nawe yagiye abyara benshi bagera muri 18 noneho abuzukurutwe reba njye maze kugeza icya kabiri cya mama we yabyaye 20 mama ubwo ufite 10 ni ukuvuga ni uko nguko tugenda isi tuyogogamo amateka y'u Rwanda yose uko ameze kose yatewe aterwa n'abategetsi b'abanyagitugu bakandamiza abaturage uya bariho na n'ubu bazanahora banavuka nibo batuma baturubika abantu bagahura n'ibyo bibazo nta muntu uva kuri gakondo ye ngo ajye mu mahanga kukwikorera ikarito kubera byishimiye kubera byishimiye ariko hari igihe kizagera bigashira biriya bizashira ntabwo byagabanyuka kandi aribwo biyongera urebye porosa yabagenda wowe uri muto icya kabiri ntiwabaye mu mahanga kwe ababaye mu mahanga tukazenguruka tuzi umubare w'abari mu mahanga abari bariyo abaje na gatonyanga kubari bariyo kandi noneho buri mwaka babyara kandi noneho nakubwiye babyara n'impanga abantu bari mu bibazo b'impunzi bo baboruruka cyane batari kuri gakondo yabo bororoka cyane kandi niyo baba batari bari mu gihugu ariko batari kuri gakondo badatuje bari nko mu nkambi nabwo babyara cyane iryo ni itegeko ni ihame yashyizwe n'Uwiteka kuko nta kindi baba bakora baba bibyarira gusa kandi none n'utwana dukuze natwo tutangira kubyara kare kuko nta mashuri bajyamo kwiga kuko amashuri ni imbonezarubyaro ntibiga primeri ngo batindemo sekenderi batindemo kaminuza batindemo nicyo cyiza cyo kuba kuri gakondo rero ariko iyo uri kuri gakondo gahunda zose hari ubuyobozi bwiza bubitaho basigasira nta mwanzi w'igihugu nta muntu batoteza nta muntu bafunga bahinga borora bacuruza bagira umutekano ntawe ubakodesha ubutaka ntawe ubasoresha amafaranga y'amazu cyangwa umutekano batuje bafite stability icyo gihe ubukungu bw'igihugu nabwo buratengamara n'ifaranga ry'igihugu rikagira agaciro ariko ifaranga ry'igihugu ubona ritakaza agaciro ujye umenya ko abene gihugu bahunga cyane abari bayafite bahita bayahungana bakayavunjamo amanyamahanga iyo bayavunjijemo amanyamahanga ahita amira ubusugire bw'ifaranga ry'icyo gihugu cyabo none ryo yo ayo mafaranga y'icyo gihugu agatakaza agaciro amanyamahanga akaba ariyo agira agaciro muri make ubwo ikibazo nakubajije wambwiye yuko wenda
Nyahise byumva nanjye namukiye mu bunzi byumvise ariko se waba warabuze kumenya amateka ati nubwo navukiye ahantu ba data bahahungiye baturutse muri iki gihugu icyo birazwi ko bahunze bavuye mu Rwanda bari bari muri aka gace wenda cyangwa bavuye mu Nduga bavuye mu wamfasha mu oya ahongaho ahongaho kuko ntaracyura babandi mfite ijambo rya mukuru ya Sezamaye nzaritangaza kuri radio Rwanda na televiziyo Rwanda bose mbacyura mberekeza mu byerekezo sogokuru aho yaturutse wabyaye ba ku ruhande rwa mama na nyogokuru aho yaturutse ku ruhande rwa mama no sogokuru aho yaturutse ku ruhande rwa papa na nyogokuru wo aho yaturutse ku ruhande rwa papa inyine imana nabo abana bo barabibabwiye niba bikubaza se twe turandika tubishyira mu nyandiko biba biri mu nyandiko ni na ukinisha ikaramu ikaramu ni akagabo nuriya muti wayo urumva rero ibyo byose tuzabitangaza mu gihe kiri imbere turacyari nabahe bahanzi wemera mu Rwanda barafi buri muntu wese ufite impano nzamuteza imbere kuko abayifite gutyo niyo ye no gukunda u Rwanda kandi ikindi oya nibyo gukunda u Rwanda ntibakajye babateramo politike yapfuye ubu niyo bagufata bakakuzugunya muri Amerika wari nari muzarwanga urwanga urutwari urwanga se uruvungure hiki nta muntu wanga u Rwanda nibyo babatwerera n'uwahunze 90 n'uwahunze 94 n'uhunga ubu n'uzahunga kera n'uwahunze 59 n'uwahunze kera ubw'ingoma za cyami nta muntu wigeze wanga u Rwanda dushaka gukosora yangaga ubutegetsi n'abategetsi bakandamiza ariko nta muntu wigeze wanga igihugu n'uko bajye bakuraho ibyose banyabuma nta muntu ibyo se banyabuhanga ni se banyabugome bajye bazigunya muri bondizo batsire hasi birango agushyiraho icyo kintu kugira ngo aroge abantu mu bwonko njye narababaje bagira imashini ipima umukunzi w'igihugu cyangwa umwanzi w'igihugu umuntu ajya kureba gusa ahita kwita umwanzi w'igihugu atagira n'imashini ibipima aragutekerereza ari mu bwonko bwawe yinjiye mu bwenge bwawe arabibona yabonye ko ari we mufitanye yarebye ko ari mwe mufitanye ikibazo nawe ni we mufitanye ikibazo nawe ariko ni mufitanye ikibazo n'igihugu ibyo ni ibintu byo guharabikana politiki zipfuye nicyo cyanzanye kuzikosora rero nta muntu wakabazanakubajijewakabazanawigishije muri kaminuza ya Butare nta kibazo hari amateka aracyapfundikiye mu gaseke kuki se bashigikiye abantu benshi ku isi ariko ibyo byihorere kubera ubu ibyo byose sindagira igihe cyo kubitangaza kuko hari komite ya hayi kanse y'abarundi ishinzwe kuzabintangariza umunsi nzajya kurahira iyo ni amwe mu mateka agifundikiye agifundikiye ku buryo abazaturuka muri Amerika badefanda ibyanjye bazaturuka mu Bwongereza bazaturuka muri Israel bazaturuka muri za Denmark muri Switzerland abazaturuka mu bihugu bitandukanye za Uganda za Kenya za Tanzania za Burundi za ibihugu bitandukanye ku isi bantu bazadefanda cyane nawe nuzajya kuri mikoro uzababwira njye twatangiye kubonana visa gutya gutya tunakorana n'ikiganiro gutya gutya ikindi ryamunye ikindi yamunye indya gikukuru urafite abavandimwe abavandimwe kandi nagisubije ko ari njye wagomba gusesekara kuri ubutaka nkazabacyura nyuma abo bana 25 mama yabyaye buri umwe ufite bake afite nka hejuru y'icumi iyo ngurumva turi imiryango idasanzwe dufite inkingi ikomeye kandi ubwo uwo ni nyogokuru umwe wabyaye 25 mama nawe umbyara njyenyine muri abana 25 nawe abyara 20 nanjye none wakomotse kuri mama mfite icya kabiri iki kandi none utarajya ku buri mwana nta n'umwana n'umwe mubi wacu utarabyaye
none bimenye none urebe ibihumbi n'ibihumbagize umuryango dufite kandi none utarajya none ku burumwe muri babandi 25 mama yabyaye nyogokuru yabyaye ugende ureba nabo babyaye abangana bati Ureya mudamu asubwo yaba ari wewe uwa mbere ubwo ngubwo wamubyaye ngo twazengurukanaga nawe ku isi twe ntabwo twigeze ntitujya tugira iyo mitima iyo mbona abubo bagira tufite uburere twarareswe kirazira kwimuka ugomba kubindahemuka umuntu yabiyigishirizwaga mu muryango n'abakuru kandi umukuru akari kubwira ukazarinda urisazana kandi urizirikana udatatiriye igihango watatira ugapfa iyo utatiriye urapfa twe nta bintu byinshi ni nabyaye ni ngo uwamaze inka abagiye gupfa uwamaze inka abagiye gupfa 98 bari muri 25 n'ine nyine ibyo urumva mukuru wanjye yavutse 99 ngiye ndo muri 2001 ubwo hari nabo mungana twabyaye muri 2000 bose baraba bahasi bamwe baba muri Amerika abandi mu Bwongereza abandi muri Isirayeli ariko abo bagiye bazenguruka bajya kwiga abo bashoboreye bajya mu muryango w'abibumbye ngo nimwo bakora mu kanama k'amahoro ku isi Security Council nanjye aho niho bandiye nibo banyigishije nibo nakuriye ubwo nabo niho bari yego yego ndinzere ku icyo gisubizo numvaga kuri wa waje ari we mfura yawe oya kandi umubwiye ngo ni rwa barafinda the cities the great the cities wa Qatar umva iri rwawe nabyo vi ni mbaro wa gatanu angana kuriya ni mungana ubwo bakuru be n'abasaza nta mukuru utagira mukuru we ubwo agira bakuru be kandi nawe akagira bakuriye hano ni kiyongozi ako ntabwo urashingiza wenda uyatewe mukobwa nashinga ibyo nabyo ntibabiganira kirazira na none uwashinga utashingiza iyo utaragera ku ntego zawe nk'uko twiyemeje kuzatangaza byose tugiye kurahira iyo niyo ntego nibwo tuzavuga byose byose ubu haracyari kare kirazira na kera cyaraziraga mu bakuru ndega mwe byinshi ntimubizi ibintu byaziraga hari za kirazira zagombaga kwitwararika kandi zikitabwaho none hari n'ibyemewe ibibuzizwe ni za kirazira habaga n'ibyemewe ibyo byemewe rero ukagenda ugendera muri uwo murongo w'ibyemewe za kirazira wirinda no gusatira uwo murongo ukarinda unasaza upfa ku isi utarawusatira uzadusura ryari twese njye ndagusuye ubwo nyine ubwo nk'uko nakubwiye ko njye nimara kurangiza urabona ko ndi muri politike yo kwegeranya abantu ku isi yose ngenda mbegeranya none nintangira nzenguruke tuno turere twose tw'imbere mu gihugu n'indusoza nyirawundi yindi nzabanyuzemo none mpite njya muri diaspora nzava muri diaspora nongera none usuri ngo personalities kuko nibo nzahita manukana nabo mu kujya kurahira muzabe muri tayari mwese nshaka kuzabamanukana tujya muri perezidansi kurahira nta bintu byinshi ese wanyereka ka ka video aka ka kandi amuno umuntu tubana he ntabwo byibuka se oya ko ubyihorera nzabubimenya ibyo ni byo mba nkubwira bimwe
bita ujya wumva leta zunze ubumwe za Amerika hari icyo bita amabanga ya leta zunze ubumwe za Amerika ubutwe twazanye leta zunze ubumwe z'Abanyafurika ubwo Abanyafurika turi kubakorera amateka tuyabita uzayabona abo haracyari kare uzabona byinshi uzabona uburyo baza kumfungira hano inzira yanjye ubwo niriya mihati bahereye iriya ruguru bagenda bafunga bagongesha hariya kuri ariya mateke none uriya nawe arenga ku rubibi rwe rwagarukiraga kuri ariya mateke ahita amanuka icyo gikutura kibona arakimanura none uyu wo hepfo uyu urwo rukuta rwo hepfo nawe yari yarazamuye barasomesheje baramfungiyemo uwamugani uguze nk'imodoka yanyuze nyine cyari ikibazo nagenda mbarega none uyu yanga kuzamura gusubiza ruguru uyu we bamusubirisha hepfo arabyemera ariko n'uwagurishije we yahise agurisha kubera yampemukiye ahita ahunga bose bahise maze gutanga kandidatire bose barahunze baravuze umudebati twaramuhemukiye ubungubu bashobora kucyubakamo kaminuza y'ururimi rw'icyongereza n'ubumenyi rusange none bahita babwira ba gakondo bari bakimpaye ngo basubize amafaranga yanjye none ngo batazabica nanjye ndababwira nimba Imana yari yarakingenye nta muntu uzacyubaka atari njye ugisizemo iyo kaminuza n'ubundi bahita bacya kugera ruguru iriya n'iki wawe ruguru barakimunyaze nyine nanjye barakinyaga ndabihote barabitwara kigera ku muhanda nyine ubu cyitwa ko ari icy'abandi si n'icya leta ni abantu baragitwaye abifuperi sura bayobeye ibyo bigira ujye ubiyoborera nta muntu nabonye bafite uburenganzira bagusigiriza inzu gusa nta muntu ufite ububasha bwo kuzacyubaka niyo zacyubaka zizava tuzahashyira igorofa jya umenya twe turi bakuru tuzi ubwenge yaba n'ubu urabona ko yadufungiye igikuta yari kimanuye twabishyize mu itangazamakuru birimo ntibizavamo ntibizimuka kandi uwo mutima uzahora umurya ubwo najya kumva ngiye kurahira si ba bandi nakubwiraga ba bandi bahoraga bahunga ku ngoma Karinga Nganji yabaga yarahemukiye abantu yakumva ngo bagiye ku ngoma akavuga sha narabahemukiye agafunga uturaga agahungira mu mahanga umwere bwami yakakazaga bo hasi kubera iki babaga barahemutse bagahemukira bagenzi babo none yakumva Imana yamuhinduriye amateka kubera ubwoba agahita yigira imbuga ku bintu byoroshye kandi ejo bundi yari ikakazaga abo bikakaza we bihorera igihe kizagera iyo mikakaro yabo izashyira igihe ntikiragera iyi si ntisakaye n'uwayisakambuye ntibamuzi maze bihorewe bajye bakomeza bigire ngo ntibabingwa ntabwo bazi abari bakomeye mu kiyovu cy'abakire hari mu kiyovu cy'abakire hari abagabo bari bakazi cyane b'abaparakomando ubu bari kibyararangiye ahubwo se ingoma Karinga Nganji yategetse iyo myaka 1650 ibinyabihumbi 2000 irihehe irihe nta bushobozi budashiraho ubwo rero umuntu ntazakukange ngo afite ububasha nimba afite ububasha ni intizanyo ahubwo iyo ntizanyo ayitwaremo neza gusa naho ntamuntu wakagombye kwirata ku wundi ahubwo bakabaye buzuzanya gusa bagasangira kabisa inagaye bakabana bakabanirana nta mahane nta muntu urutonye umuntu ashatse kuzana amahane yatuma n'undi nawe amupfupfunyukamo nk'agasoko abantu bagira kamere none ugasanga baguye miswi kandi si byiza nibyo bisenya sosiyete ntabwo yubaka yubaka urukundo n'ubumwe n'umutekano n'umudendezo wa rubanda umuntu ku wundi n'uburenganzira bwa kiremwamuntu bukubahirizwa umutekano kuri bose apana kuri bamwe
ubundi tuganire turaganira ko uzajya ugenda uhamagara ubaza ibibazo byose nge nzajya musobanura ikintu cyose uzajya uwumva uhuye na cyo kinzitane buri munsi ujye umpamagara ukimbaye ntukajye uniganwa n'ibintu urabona ko mukiri bato mukeneye byinshi kumenya ujye umpamagara umbaze ubucyage uba waguriyemo Baba, vinsi na bandi, vinsi metandu kwa binze, na munu nungu tara nyuzi mbele yaani. Nyinze kwa sisi tandu kwa nyi. Vinsi, vinsi. Hali na wawo wabu chivu kaso? Uye singumga. Singumga, tukitukivu kachani, tukitukivu kachani. Kani uvamuka menyatu ya rafatagao, yuni ya fataga? Njina pima gugenji gumunu. Nga pima kwa fite primary brainings, chao secondary brainings, chao tashare brainings, urawani zinoche shatu. Uera kugahera uko zikurikira ni kugenda kumubana n'ubu wenge bw'abandi ko buhagaze ni ko busumbana ubwo rero uyu ubigishirize hamwe ku ndere imwe ubigisha amasomamo uyabuwa mbere uyakabuwa kabiri uyakabuwa gatatu niyo mpamvu ubona no mu ishuri bakurikirana ku mabirote bari n'ubwenge bw'umuntu ni bwo bumukirasi bumushyira mu cyiciro runaka akashi wigisha giri somo ni na geography yose ni na geography ngindi nimibare ngindi somero ry'ibitabo imyaka 50 nayimaze ndi mu ishuri ni 50 nje nayimaze niga na n'ubu umunyamakuru naramubwiye ndacyari ndakiga yisi ubwayo ni mwarimu iracyanyigisha none ufite urengeje imyaka nzaminuriza mu ijuru narengeze imyaka 50 sinakubwiye ko mfite igitse cy'ikinyezana ni wabyumvise igitse cy'ikinyezana n'umusago kwese wumva wamara igitse cy'ikinyezana utarabonye byinshi utarahuye na byinshi ibyiza n'ibibi ubwo rero njye nta muntu ushobora kuntekinika ngo ambesha cyangwa angirire naba yumve ko byanamugwa n'amahoro turaganiriye rero ngeza ngende yego yego mukomere mukomere cyane kibasuhuza bose iwanze kuza kubasuhuza iwanze wowe ngo waranze kuza oya nzaza ngendera kuri plan ngendera kuri mapu ngendera aho abaruda n'abaruda kazi muri high cast tuba twarafashe umwanzuro ibyemezo runaka kugira ngo bari abanyapolitike bahengabire na bantu ujye ubemera burishya hari ibyo mujya mwemeranwaho cyangwa ntabwo ujye ubemera nta muntu njya azize ibitekerezo bye buri muntu wese mwubahira ibitekerezo bye bipfa kuba birimo ingingo byubaka z'ukuri byubaka ariko ingenzirana ni tekinika itekinika ubwo ntabwo njya mwumvikana ubwo tekinika umuntu ubeshya uri aha tekinika ashaka kuriganya abaturage kuhutaza abantu yigira mwiza kandi ari muto kandi ari we warangiza akajya kongerwa mu rukiko kandi ari we umuhohoteye ni ko ba tekinika nicyo bita tekinika kandi nkubwira yuje nta kwisanzura ntabwo inyagamo ifite
baraduhohoteye cyane bagerekaho no kumushimuta banshira muri Sergeye bantera amapingo ku maboko no ku maguru no mu rukenyerero bafungiramo iminsi 120 bashimuse inshuro zirindwi ngakoreka eh turi kumeze eh turi kumeze eh